inama y'umunsi. Criticism, disagreements, komanteri mbi, ibyo batuvugaho cyangwa se kutagira ibyo twumvikanaho, kudahuza ibitekerezo n'imyumvire ku kintu runaka. Ibyo byose bishobora kuzamura kamere, kudutera uburakari n'umujinya. Ese ubundi kuki turakara? Hari ibintu witekerezaho wowe ubwawe, nka cya gihe uri nko kwireba muri miruwari, ukabona warimbye, uraberewe, uteye neza, uri cute, uri mwiza, we feel good, right? Wumva umeze neza. Ariko se nka cya gihe wireba uti, ndi mugufi Imana yanjye, nteye nabi, nk'iki kidakoko Imana yakijyanaga he? Kuki ndi umuswa? Abandi baba bujuje ariko njyewe nta n'icya kabiri. Wumva umeze uti iyo uri kwibwira utya, we feel bad, wiyumva nabi, si byo se? Wumva uri inyuma y'abandi. Ikindi gihe wumva umeze neza ni igihe uri kwakira compliments na appreciations, cya gihe abantu bagushimira kuri inshuti nziza, uzi kubana, wambara ukaberwa, ufite amaso meza n'ibindi nk'ibyo. Ibyo ntawe bitanyura, ndabeshya? Hari ubwo usanga twemera ikintu kituriho kuko gusa tukibwiwe n'abandi, ukemera ko uri umuhanga kuko umaze kubibwirwa n'abantu barenze icumi, ariko se na cya gihe nta n'umwe wabikubwiye, nabwo urabyemera? Twumvise bimwe mu bidutera uburakari cyangwa se umujinya, ute se umuntu yabyirinda ate? Ni gute umuntu yashira uburakari? This is actually the crux of my work today. Nicyo nshaka kukwigisha. Ibyo abantu badukorera cyangwa se batubwira hanini nibyo bidutera umujinya. You wrong, baby. Amagambo y'umuntu, ibyo yakubwira cyangwa se yakuvugaho byagutera uburakari cyangwa se umujinya igihe gusa wabyizeye. Ndaguha urugero. Unyuze nko mu nzira uri kwigendera mu muhanda ugahura na homeless person, umuntu utazi umeze nk'umusazi, akakureba akagukomera agaseka cyane ngo uri umukozi udashoboye. Would you feel sad? Hurt or worse about yourself? Ibyo uwo musazi akubwiye byakubabaza cyangwa se byakurakaza? Probably not. Ibyo akubwiye ntabwo byakurakaza, kubera iki? Kuko uwo muntu ubikubwiye atakuzi, atazi n'aho ukora, atarakubona na rimwe mu kazi, ibyo avuga ntabwo abizi nyine, ntabwo abizi neza n'umusazi. However, bosi wawe cyangwa se umukozi mugenzi wawe akubwiye ko udashoboye, how do you feel? Byakubabaza, bishobora no kukwicira mood umunsi wose, ukumva umeze nabi, yewe byanatuma witekerezaho nabi. Mu by'ukuri amagambo wabwiwe n'abo bantu babiri namwe, ayo wa mbere ntiyakubabaje ariko ayo wa kabiri yagukomerekeje, yagukoza ahantu, kubera iki? Impamvu ni ukubera ko muri izo situasiyo ebyiri, mu ya mbere wabikubwiye wumvaga atazi ibyo avuga, niyo mpamvu bitagize icyo bigutwara nyine. Ariko muri situasiyo ya kabiri, ibyo bosi wawe yakubwiye byo wabyizeye nk'ukuri, niyo mpamvu byakubabaje. Ni ukuvuga ngo mu by'ukuri amagambo wabwiwe ntabwo ariyo yakubabaje, ahubwo imyizerere yawe niyo yakubabaje. Amagambo mabi tubwirwa cyangwa se tuvugwaho bibaye ari byo bitubabaza, byakagombye no kutubabaza mu buryo bumwe, mu buryo bungana, ariko siko bimeze. Bitubabaza bitandukanye bitewe n'uko twabyizeye. Ibikubabaza cyane n'uko nawe uba wabyizeye cyane nk'ukuri. So we only feel what we believe. Dukorwaho n'ibyo twizera. Ese ubundi kubera iki twizera ibyo abandi batuvugaho kabone n'ubwo byaba atari ukuri? Ahari wenda n'uko ariko twatojwe tukiri bato. Ukiri umwana, mama wawe yarakubwiraga ati this is a cup. Bakita igikombe, nawe uti igikombe. This is a sky. Iki ni ikirere, nawe ukabisubiramo. Iriya ni ihene, ukabyizera gutyo. Mama wawe cyangwa se papa wawe ati hani kuramo iyo kanzu wambara, indi iyo ngiyo ntikubereye, byose ukabyemera ndetse ukanabyizera gutyo, nta kundi kubyibazaho. Kuba rero wababazwa n'ibyo abantu bakuvuzeho, it is not your fault. Ntabwo ari amakosa yawe, ahubwo nuko ariko watojwe, niko warezwe. Uramutse ubonye umwana ufite igikinisho, ni ukuvuga afite akantu kameze nk'akabaho gaciyemo imyenge igiye itandukanye, umwenge wa mbere umeze nka kare, wa kabiri umeze nka rectangle urukiramende, undi wa gatatu nawo umeze nka triangle cyangwa se kiriya bita mpande eshatu mu Kinyarwanda, akaba afite n'utundi tuntu tumeze nk'amasaro cyangwa se utubuye dukoze muri za shusho eshatu.
kamwe gakoze nka rectangle akandi gakoze nka triangle ndetse nakameze nka kare agomba kugenda ashyira buri gasaro cyangwa se buri kabuye mu mwanya wako ukabona umwana ashyize ibuye rya kare cyangwa se ribajwe nka kare mu mwobo wa triangle mu mwobo wa mpande eshatu akarishyiramo akabona ntibikunze ntirikwiriwemo wa mwana akakubwira ati iri buye ribaje nabi warikoze yaribeshye ese koko nibuye ryaba ribaje nabi cyangwa n'umwana warebye naba akarishyiraho ridakwiriye kujya none se wowe kuki ubabazwa n'uwarebye naba akakubwira ko wambaye nabi kuki ubabazwa n'uwumvise naba akakubwira ko ufite ijwi ribi kuko utaririmbye gusa ibihura na situasiyo runaka arimo yandirimbo nayumva zumva atari nziza kandi ubwo nakubwira ko indirimbo wasohoye ari mbi ibyo nabyo bizakubabaza sweetheart don't be mad wibabazwa n'abarebye nabi bagashyira ibuye mu mwanya utari wo mu mwanya utari uwaryo yabuye wa mwana avuga ko ribaje nabi kuko yarishyizemo akabona ntirikwirwamo hari uzaza rishyire mu mwanya waryo uwo ntazavuga ko ribaje nabi ntazabona ikibazo kwibuye ahubwo azakibona kuwa rishyiragamo ibyo ni nabyo natwe tubamo mu buzima bwacu bwa buri munsi niyo mpamvu hari uwo mukubitana akakubwira ko ibintu washyize ku mutwe ari bibi nyamara wagera ku kazi bose bagatangara bakubwira ko usutse neza bikubereye ku kazi kamwe bashobora kukwirukana kudashoboye wagera handi ukayobora ukwiriye gutandukanya ibyo Yuzi n'ibyo utekereza. Nk'urugero ndabizi neza ko mfite ibiganza byombi. Uramutse uje ukambwira ko mfite kimwe ntabwo byandakaza ndakurahiye. Ntitwabipfa, ntitwabijyaho impaka yewe kabone n'ubwo isi yose yaba iri kumpakanya kuko mbizi neza. Ndabizi neza ko mfite ibiganza byombi. Ariko umuntu ambwiye ko ndi mubi bikambabaza kugera ubwo tunabipfa nuko nanjye naba mbishidikanyaho. Nanjye naba ntabyizeye neza. None se niba uzi neza ko ushoboye, uzi ubwenge, uri umuhanga, kuki umuntu akwitinjije bikakurahiye? Kurakaza cyangwa nawe ntiwiyizeye neza Confuse them baby don't be easy to define bacange ubareke bakwitiranye bibwira ko bakuzi nyamara babona gusa ibyo washatse kubereka Inama y'umunsi Nitwa Claudette Nsengimana ndabashimiye mwebwe mwese muherereye mu bihugu bitandukanye ku isi mukurikira inama y'umunsi buri munsi wowe ufata akanya kawe ukansigira commentaire Imana iguhe umugisha izindi zo mbuga nkoranyambaga nkoresha rero kuba wifuza kuganira nanjye mu buryo bwihariye haba Facebook haba kuri Instagram ushobora kunkurikira haba kuri email ushobora kunyandikira kuri WhatsApp nubwo message abari nyinshi ariko ndagerageza gusubiza hanyuma kandi Mbere yuko ngenda kandi ndashaka kubwira wa muntu utazi guteka abakobwa n'abadamu bashaka gutera neza kandi mu gihe gito ukaba wagira ikibuno no munda wifuza bitaguhenze abantu mubangamiwe n'umubyibuho ukabije imisatsi icika yanze gukura abantu barwaye ibiheri byanze gukira hari YouTube channel yitwa Celine Horace wasangaho igisubizo cya buri kibazo cyose ufite akakanya abantu bazengerejwe n'uruhu hariho byose ushobora kuba wakwifuza kumenya ndetse n'uburyo wabikoramo aho wakura amavuta yakesha uruhu rwawe yakuraho amatashe icyo wakora kugira ngo umusatsi wawe wanze gukura ukure uburyo wabigenza kugira ngo wikorere keke mu rugo hariho ibintu byinshi bijye bitandukanye nk'uko mubibona kora subscribe like and share kuri Celine Horace channel uzanshimira nyuma ndabizi